Njye ukuntu mbyumva ntago ibintu byo kuvuga ngo umuntu yaguteye inda ngo murabanye njye ntago mbifata nk'ibintu byo kuvuga ngo umuntu murabana se mubanira iki umuntu ashobora kugutera inda ari impanuka ariko akunduje kumusura nyine mukisanga byarangiye akagutera inda mwabana se muti umuntu ataragukunda wowe shakana n'umuntu kuko umukunda wishakana n'umuntu kuko ngo yagize ibyago gutera inda shaka wallahi njye reka nkubwire ibintu ndi kubwira mbihagazeho ntago njye nabana nawe kuko waneye inda nabana nawe kuko ngukunda unayineye natankajya gusaba imbabazi papa cyangwa nkajya gushaka mfite ubundi buzima bwanjye mbayeho najya gushaka uburyo mbaho umwana wanjye agakura ntabwo nabana n'umuntu njye kuko ari uko yaneye inda noneho umuntu batereye inda kabiri kandi ayiterwa n'umuntu umwe kandi akibi wabo ibyo bibaho biterwa n'ukuntu ubuzima bwawe butwara kandi n'ukuntu ubanye n'ababyeyi bawe niba ubanye n'umubyeyi wawe nyine abifata nk'ibintu biri aho ngaho aza bifata nk'ibintu biri aho ngaho igihe cyose uzanazana na 20 agufashe kubarira umunsi ndakeka turi buze noneho kubyumvikanaho oya uyu munsi turabyumvikanaho cyane ntabwo ndiguhakanira uko byagenda kose uyu munsi dufite insanganyamatsiko dukunze kubona abantu benshi umuhungu yateye inda umukobwa barakundana cyangwa se ntibakundana ariko bikaba intambara kugira ngo nyine umuhungu yemere kugufasha kugira ngo yemere ko umwana ari uwe cyangwa se yemere ngo mubane ugasanga ni ibintu bibaye intambara cyane ni ibintu bibaye imirwano barareganye bagize gute ibyo bintu ubifata ute wumva ari ibintu byagakwiriye kubaho mufete njye ukuntu mbyumva ntago ibintu byo kuvuga ngo umuntu yaguteye inda ngo murabanye njye ntago mbifata nk'ibintu byo kuvuga ngo umuntu murabana se mubanira iki umuntu ashobora kugutera inda ari impanuka ariko akunduje kumusura nyine mukisanga byarangiye akagutera inda mwabana se muti umuntu ataragukunze rega ibintu byo kubana umuntu arabanza akanoza ambitious ye agakora ubuzima bwe neza agatuma nyine ibintu byose akabyisangamo agasohoka akarya life ku buryo ibintu abagiyemo biri imbere azasanga ari ibintu yateguye igihe kirekire kuko ntabwo wifata ngo ugiye gushakana n'umuntu kuko wagize ibibazo kuko abatewe inda ni benshi ku myaka mikenya kandi bakagenda bazikuramo tugira inama abantu abakobwa batewe inda birirwa birukanga inyuma y'abasore ngo babane nabo. Oya, wivuga abakobwa gusa n'ababyeyi birirwa batukira abana babo. Ariko njyewe gutinya igisebo. Ibyo bintu byo gutinya igisebo ariko ni ibiki? Ni bangahe batwise bakabyara kandi nyuma yaho bakazashaka bakagira ingo nzima ukabona umukobwa baraje n'umwana we akanamwambarira biba binasa neza kurusha umuntu washatse n'amwana afite. Erega nanone ntitwite turi abakobwa ntitwirengagize yuko hari abantu bashobora kubengwa ngo ndabyumva hari abahungu nzi umubwira ngo uriya mukobwa ni mwiza ngo uriya mukobwa ni mwiza ariko ugahita ukumva agiye nko kumuha pasi yahise amubwira ngo ariko yarabyaye gute abantu batatinya igisebo nk'icyo rega abantu bose batinya no guhera iwabo reka nkubwire ahubwo tugira inama abakobwa njye reka maze nkubwire nyine hagati aho ngaho njyewe ikintu ntanashyigikira cyaba ari abantu bivugira ati umva ugomba kubanza ukanatestinga nimba byara sha for sure niba munakundana kabisa uzanatestinga njye ndanabyemera noneho tugira inama abashuti bacu nyine abakobwa nyine bifuza gushakana n'abantu kuko ngo babateye inda nshuti yanjye ntuzashakane n'umuhungu kuko ngo yaguteye inda nta kintu kiba kirimo nta cyiza nta n'inyungu uzabonamo ni umubabaro gusa kuko nyuma y'irakanzu y'umweru uba wambaye nyuma y'irakositime aba yambaye ari amafoto uzirirwa mu rugo ubabaye wirirwa uri mu gikoni nta mwenda bashobora kukugurira nta kintu ushobora kwiteza imbere ahubwo bana n'umuntu mukundana nawe munoze ruze zanyu zose wubahiriza inshingano nugira amahirwe akaba yubahiriza inshingano wihatiriza ngo ujye kwirirwa wirukanka inyuma y'umuntu kugira ngo mubane witwa umugore ikintu uzakora ntuzakora ubukwe baravuga ngo kuko Butera yakoze ubukwe ngo reka nanjye ngo nihutishe boyfriend wanjye niteresha inda ngo ubukwe mbukore no wowe kora ubukwe kuko wabitekerejeho wagize igihe cyo kubyigaho tuvuge no kuri ako kantu k'abantu biteresha inda ako kantu kagezweho muri iyi minsi ako kantu kagezweho muri iyi minsi k'abakobwa
akundanye n'umuhungu igihe kirekire ariko yanze kumushyira mu mago cyangwa se nta mukunda ariko yagira amahirwe yabona akantu gato kabahuza akaba aramubwiye ngo aratwite agahita akabyaza umusaruro bakabana ariko atamukunda ikintu abakobwa barimo muri iyi minsi n'aba nyine menya abahingwa ariko ni gakenya abakobwa cyane umukobwa arareba abakobwa ni cyane umukobwa arareba ati ayisube butera yakoze ubukwe ubukwe bwashyushye mfite sheri nyine ifoto yabaye show umva ubukwe bumeze neza umva baratashye abandi bameze neza barakundanye banojeje ubukwe bwabo barabutunganya njyewe ndasamye ndaha uri kumva ngiye kureba umutipu utankunda abantu twiganye bose bararangiye ngo ni njyewe usigaye sheri igihe cyawe kizagera buri muntu agira samedie uri kumva ubukwe bwawe buzaba uryohe tubutahe tunywa amacupa nzabutaha cyane uzantumire ngiye nzabutaha turyohe dutahe umva ubundi tugende ariko ubu ibintu byagenze neza turi kugaruka ku ruhande rw'abantu mbese bajya kuryamana tuvuge amusanze iwe nzahuba nzaho utuye nzaho utaha nzu ubuzima ubayemo unteye inda ibyo bintu byose narabyemeye narabyakiriye ndaza dukora ibyo bikorwa navuga ngo twakoze hagati yacu twembi ni ukuvuga ngo nzu ubuzima ubayemo ariko unteye inda wanze ko tubana kandi narabwakiriye ubwo buzima nta n'icyo buntwaye kuki ushaka kunyumvisha ko ugomba kubanza gushaka ubuzima kandi n'ubundi buzima ubayemo mbuzi nemera no kubwihanganira none se ni gute njye nshobora kugushaka uri kumva nkagushaka kuko njye naguteye inda ntagushatse kuko ngukunda ubundi urugo naga ibintu by'urugo naga ari ibintu byisukirwa nyuma y'irakanzu nari amakositimu abantu baba bambaye ni wowe n'umugabo wawe mugiye guhangana sheri umuntu akaza akaguca inyuma urumva ukajya ubibona ukarira akakubwira ati njyewe n'ubundi wanyihambiriyeho njye sinagukundaga uri kumva ni wowe bishyushyemo ni wowe bigeze birebire numva wabishatse cyane ndavuga ati reka nkubabarire ntakuremere ubundi ngushake mbese kuki umuntu yumva yuko byakagombye mbese kubana n'undi ari imbabazi yakagombye kumugirira erega ibyo ni ibintu biba byarabaye nyine nicyo kintu uri kukubwira ngo bana n'umuntu wagukunze niba guteye inda ibyo ngibyo ni ibintu bibaho ni ibintu wagenda ukavuga ati mama ukuntu ibintu bimeze njyewe nagize ibyago bantera inda aho kugira ngo njye gushakana na runaka kuko yaneye inda reka umwana wanjye akure azamufashiriza mu rugo natanamufasha njye nzamurwanaho niyo washaka n'akazi ko mu rugo ukajya ushaka amafaranga umwana wawe akajya kwiga ibyo byawe byazagenda neza ariko utagiye kwihambira ku muntu ngo mubane ngo kuko yaguteye inda umva ni hahandi usanga umuntu mu rugo nta byishimo umuntu atakuka inabi n'akantu wakoze gatonya keza agahindura zeru noneho ni ukuvuga ngo rero iyo abantu ibintu nk'ibyo bibaye hagati yabo ubwabo noneho ntibabane ni ukuvuga ko hari ibyo batari kumvikanaho cyangwa se ntibari kwiyumvanamo uburere bw'uwo mwana umwana turabizi ko aba akeneye uburere bw'ababyeyi bombi uburere bw'uwo mwana bizera bate ko ese abo bantu bari kurera umwana uzavamo umuntu muzima atabona uburere bw'ababyeyi bombi uko ari babiri babyizera gute cyangwa se byakagombye kumera gute ngiye ikintu nakubwira kuri uwo mwana ni abana benshi bavutse papa barapfuye kera bakarerwa na mama ikintu umubyeyi umwe ababyeyi babiri bagukorera ni umwe yihaye initiative yagikora kuko tuzi abantu benshi badafite base badafite ba nyina ariko barerwa n'umubyeyi umwe kandi baba bakibayeho birakwiye ko umuntu umwe agomba kwiha initiative kandi undi ahari ibyo bintu ibyo wabikora bitewe n'ingaruka n'ingaruka zakubayeho bitewe n'uko ubuzima bwagenze ukaza kuva bikabyara ko ugomba kwita ku mwana nimba umuntu mutarabanye kuko yaguteye inda ataragukundaga none se abantu batewe inda babafashe ku ngufu bazajya kwihambira ku bantu babafashe ku ngufu icyo gikomere ajye kubana nacyo kugira ngo umuntu amushimishe ashimishe umwana urareba ukareba aho inyungu zose ziri ushobora kubana n'umwana umwana yazakura ubona ageze igihe cyo kugira ubwenge ukamusobanurira ukuntu situwasiyo imeze nimba nabona se amusura cyangwa igihe kikagera ukamusa akaza kumufata bakagenda bakamusura akamusura agataha ntabwo ari ibintu birebire umubyeyi w'umumama ashobora kurera umwana agakura kandi n'ibyo papa we yari gukora mama we akahaba nk'umwana biterwa n'imbuto werera umwana ntabwo ibyo bintu byo kuvuga ngo umwana akeneye uburere yego umwana aba akeneye uburere bw'abantu babiri aho papa we atabaye sogokuru we azahaba aho mama we atabaye nyirakuru azahaba none se ntituze abana kubera ba nyina imirimo bakora babagenda bakajya kubarerera kwa nyirakuru na ba sogokuru reka noneho nkubaze umuntu aramutse aguteye inda wowe christiane umuntu akagutera inda akavuga ati ngewe ntago dushobora kubana kuko ntitwigeze dukundana nk'uko urimo urabivuga
umwana wawe first of all umwana wawe wazamubwira ngo iki umwana utarakuza abona se noneho mukanatandukana atari mu buryo bwiza atari kuvuga ngo mwarabitekereje ngo mwarabiplaninze ngo mwabyizeho murakundanye none harakwihakanye cyangwa se akubwiye ati ntidushobora kubana ukagenda ukabaho umwana umurera wenyine umwana wawe wazamubwira ikintu ngiye cyambere umwana ntamurindira gakura kuko nta nubwo ari ubuzima burangiye kandi nabwo ari buho babutangira warabonye byinshi cyane birenze birenze nibyo ngibyo ariko ikintu cy'ambere kibaho ni ukugira umutima wiyakira yumugira umutima wiyakira ikintu cy'ambere ukora ntago biba mu mwana urwango rwase ikusa umusobanuro se uwari we kuko ejo nejo bundi ashobora guhura na mushiki w'ugasanga nawe yamutenda kandi urumva ko ibyo bintu nibi ikintu abana barabaza namwicaza nkamubwira tumva nkubwire mwana wanjye ngende nyoko wakubyaye nakundanye na so nyina abana barabaza ndabizi nakundanye n'umuhungu anerinda mukunerinda hari ibintu tutumvikanyeho byanze ko twumvikana ariko ntabwo uzajya kubibwira umwana muto se wajya kuvuga ngo nakundanye na so njyewe ntabwo namubwira ibyo bintu ntabwo wabibwira umwana mutonya urabona ukabona amaje kwigira hejuru mu myaka 14 15 aho ari umwana utekereza kandi ubona ibintu uri kumva ukicaza ukamubwira ati wa mwana we nagize ibihe bibi ako nakwifuriza ko wewe utabigira nkundana n'umuhungu tugirana ibibazo ntitwakumvikana mu gihe tutumvikanye birangira ari njye ufashe initiative yo kukurera niba se yaramusuye nyuma yaho yaraje guhinduka akamusura iso n'uri gusura niba ataramusuye nkamubwira sonago ntago abaho cyangwa amubwira ati arahari ariko nashaka kukumenya kuko n'abana benshi nitujya muri wa muco nyarwanda utubwira ko nta mukobwa ubyarira iwabo utubwira ko nyine umuntu agomba kubyara cyangwa ari mu rugo cyangwa se umuntu agomba kubana n'uwo bashakanye turabivugaho iki ntago biri bibe bigaragaye nko kwica umuco oya umuco si ntago ari ukwica kuko ibyo igihano cyo gupfa ntikibaho bagakwiye kuba bafashe uwo mukobwa wabyaye bakamuroha ariko kandi ntabwo umuntu yakagombye gukorera ijisho niba ari ukubaha umuco tuwubahe nyine kuko tugomba kuwubaha ibyo ni ibintu bibaho kandi bibayeho par accident ntabwo umuntu uzamufata ngo ugiye kumushyingira umuhungu ngo ko yamutenda kubera ko uzi ko ngo ari ukugira ngo usigasire umuco umuco se urawusigasira ngo umuntu ajye kubana n'undi ejo bundi tuzumve divorce none se wonaga ari umuco iyo abantu batandukanye ibyo se babica umuco ahubwo shyigikira umwana wawe umutere ingabo mu bitugu umubwira ati ibyakubayeho ntuzongeye kwemera muri make wowe ushyigikiye yuko umuntu yakagombye kubana n'umuntu babyumvikanyeho kandi bombi babishaka no matter what yego niko bimeze niyo yaba yaraguteye inda bikagenda bite wowe humuka amaso uvuga ati se uyu muntu yaneye inda niba aneye inda arankunda abenshi banabikorera ibyo ni ukwishimisha kumva ko akeneye gufasha njye ntabwo ntuzamfashe kuko ungiriye impuhwe ntuzabane nanjye kuko ungiriye impuhwe uzabane nanjye kuko unkunda kuko nibyo byazanshimisha njye nazagira n'urugo ruzima ariko icyo gihe rega babikorera umwana oya bisigara ari umwana oya uko ni ukubara nabi ariko se reka nkubaze none se ni bangahe babanye badashakanye kandi babanye neza reka duse nabemeranye none tuvuge unteye inda turabanye ariko tubanye tudakundanye tubanye kubw'umwana wacu ni ukuvuga ngo harimo inyungu ikintu kibahuje ni umwana yego umwana adahari ubundi iyo bigenze gutyo nyine reka tuvuge ubanye n'umugore turabanye ko naguteye inda umwana tugize ibyago muri ayo mezi 9 inda ivuyemo eske wabigenze ute wasubira iwanyu mwajya muri divorce kuko nuze kuko n'ubundi ikintu cyari kibahuje ni umwana ntabonetse so what wowe shakana n'umuntu kuko umukunda wishakana n'umuntu kuko ngo yagize ibyago gutera inda wallahi ngiye reka nkubwire ibintu ndi kubwira mbihagazeho ntabwo ngiye nabana nawe kuko waneye inda nabana nawe kuko ngukunda unayineye nataha nkajya gusaba imbabazi papa cyangwa nkajya gushaka mfite ubundi buzima bwanjye mbayeho najya gushaka uburyo mbaho umwana wanjye agakura ntabwo nabana n'umuntu njye kuko ari uko yaneye ko icyo gihe abantu baba babanye kubera umwana no kandi umwana n'umwe ni kimwe mu bintu bituma abantu bashobora gushakana mwe mugize amahirwe icyo kimwe gituma abantu bashobora gushakana murakibonye noneho bibaye ngombwa rero yuko tuvuge ku rundi ruhande ushakanye n'umuntu murabanye mumaze kubana mumaze igihe mutabyara kandi wowe watubwiye yuko wowe washakana n'umuntu kubera ko mukundanye yimba umva nkubwiye reka nguce mu ijambo niba umuntu mubanye mukundanye ukamara niyo wamara imyaka 5 mukundana yakwihanganira ariko mudakundana nk'uko nguko niyo uvuga ngo wowe uri umwe mu bantu bashobora kwihanganira
kubana n'umuntu utabyara niyo yaba atabyara ibihuzi biraherezo nje twabana ntago waca ku ruhande ngo ntago bishoboka pe ntago bishoboka nje nako twabana kuko ngukunda ntago twabana kuko njewe ngo hari izindi profi ngushakaho kuko yaba ari izindi profi tuba twaragiye cyane no duse nabagana ku musozo muri make ufite icyizere kiko wa muntu aho muzongera guhurira ubutaha ahantu muzongera gukubitanira mutazongera mu mugakocorana reka nkubwire rero nge nimba ibintu byarangiye uri kumva ne twaba twatandukanye neza niba byarangiye byarangiye none se umwana ni ubirangije ko mutabanye n'ibyo bibirangije no way nimba umwana tutaba dushobora kuba tugikundana ukabyara tukaba tugikundana ibyo ni ibintu bibaho twaba tugikundana ariko iryo kosa twakoze ntago twakongera kwisubiramo kuko hahita havukamo iki ikindi kibazo none urumva kwisubiramo erega uko ubwa mbere umubiri wawe niwo ugomba kumanaginga kandi nawe kamagomba kwimanaginga niba azi ukuntu situation imeze mubayemo niba ashaka ko mukomeza izo diru kubonana mukongera mukaryamana nimba bishaka nimba dukundana kwakora ubukwe tukagira twabana niyo twaba tuba mu kazi kangana gute ariko niba tudakundana tukaba twarabyaranye ari ibintu biri aho ngaho ni gute se njye dushobora guhura twongeye tugafa none se niba mutarigeze mushwana muracyakundana ariko ndagira ngo unyumve neza umuntu ntimwigeze mushwana sibyo ntimwigeze mushwana muracyakundana ariko muri uko gukundana kwanyu ntabwo mushobora kubana kubera ko ntimwigeze reka nkubwire niba situation njyewe imbayeho runaka iyo ngimbere isomo kuko ntaguzi uburyo umubyeyi yicara ngaha yego umukobwa mwasama ni wowe kigo ryingira ni wowe wananiye none se ntaguzi abantu reka manze kubwira abantu babiri umuntu nyine reka ngo effect ntaguzi umuntu batereye inda kabiri kandi ayiterwa n'umuntu umwe kandi akibi wabo ibyo bibaho biterwa nuko n'ukuntu ubuzima bwawe butwara kandi n'ukuntu ubayanye n'ababyeyi bawe niba ubanye n'umubyeyi wawe nyine abifata nk'ibintu biraho ngaho aza bifata nk'ibintu biraho ngaho igihe cyose uzanazana na 20 akagufasha kubarira ariko niba uri umuntu muzima ufata initiative nyine nanjye ndikubwira ngo niba uri umuntu muzima nyine ndikubwira ati niba uri umuntu muzima ufata initiative niba baguteye inda menya ubwenge uvuga ati se uyu muntu neye inda ejo bundi ningira gutyo kugira ngo twarire indi nese ubundi biba byagenze gutyo ngiye kongera nakundane byaba n'ikibazo ni izina ry'Imana kugira ngo ngiye nkundane n'umuntu twongere tunakora ibyo bintu byaba n'ikibazo kandi mutabanaso mushwana ntabwo mwigeze mushwana niyo twaba tugikundana byaba n'ikibazo kugira ngo tubikore niyo twahurira mu nzu badukingiranye turi babiri wallahi reka nkubwize uwa mwarabibujijwe n'iki se ngiye ntabwo twakongera ngiye niko mind yanjye imeze ntabwo oya none tureke kuvuga kuri mind yawe wowe ushyigikiye yuko abantu bishoboka ndagira ngo n'abadukurikiye batwumve neza uzabana n'undi muntu ushyigikiye yuko umuntu adashobora kubana n'undi batigeze babiteganya ni ukuvuga ngo baba bashwanye baba batashwanye bakundana badakundana ariko ntimuzigere mubana kubera umwana muzakundane kuko mwabiplaninze ni ukuvuga ngo umuntu niba mutigeze mushwana ubwiwe n'iki ko mutazongera guhura bya bintu mukabisubiramo kuko rega nta kintu kigeze kibihagarika ntabwo bishoboka rega nese ibyo ngibyo ko byarambayeho par accident ubwo byakongera gute ntabwo bishoboka ko ntabwo byakongera gushoboka kuko mba narabonyemo experience itandukanye uzi kurera biragora sheri wanjye rega ntabwo icyo gihe uri kubikora wenyine kurera yego niba mwamubikora muri babiri uzabaze n'ababyeyi kubyara biragora kubyara none utabitekereje uri kubivuga nk'uwabikoze oya si niyo nawe narabikoze narwaje benshi babyaye ariko kubyara biragora no kurera induru y'umwana amarira y'umwana ya nijoro ariko araye arira waranashatse nibyo nabyo ya it's okay ibyo ngibyo uvuga ati mfite umugabo ndaye iruhande umwana ararira nanjye mubwira ati fata umwana tumuhoze twashaka gufasha nta hantu nyina w'umwana rega ahora ari nyina w'umwana ya ndabyumva rero ariko ntabwo ngiye ibyo byawe wowe se reka nkubaze reka nkuhindukirane nkubaze wowe baguteye inda umuhungu mukabyarana umwa ubiwanyu wakongera ugahurira nawe muri bitewe n'uko mwahuriye ahantu ngo mugahuhurira ngo ukongera ukaryamana nawe kuko njyewe umuntu tutigeze dushwana numva twakomeza tukabaho nyine muri ubwo buzima nubwo haba hajemo umwana urumva nta kibazo byaba bitwa ahajemo wa kabiri se wamujyanaye ubwo nyine twashyiraho uburyo bwo kwirinda ariko ntibibuza yuko uburyo mwari mubanyeho bugomba gukomeza kuko nta kintu kiba cyabihagaritse niba tutashwanye kandi tukaba twemeranye yuko tutagomba kubana none reka nkubaze birashoboka yuko umuntu mwakundanaga nyine mumukundana bya nyabyo noneho mukabyarana akakwihakana ariko akakwihakana bizi neza ko
nubwo we mu mutima arabizi neza ko umwana ari uwe cyangwa se akamwemera ariko ntagufashe nukuvuga ngo ntimubane neza nyuma yazagaruka ukamwemera niyo wazuhetse ikintu cyane gikinkunda mu buzima niyo wazuhetse amafi cyangwa amagi aboneyeho no kutubwira ibyo atunda wallahi dareka nkubwire nta kintu nakumarira mana we mbega shake nabo nkoze ubundi yuhaye andi mahirwe umuntu aguhemukira kurushaho ubugiye kubabara ubundi bukurikiyeho kuri gushyigikira yuko umuntu mwabyaranye nyine mutabana urugero buri guha umwana wawe nuruhe urugero cyangwa si kizere ufite kuri kumurema umva nkubwire n'umwana wawe wavukiye mu rugo rurimo papa na mama babana urabirenga urabyara kandi wowe ntiwabana n'umugabo baguhaye urugero rwiza we ntiwarukurikiza bitewe n'imyumvire yawe ufite washyigikira ko umwana wawe nawe yazabaho muri ubwo buzima ubuzima nabayemo ntabwo nabwifuriza ko umwana wanjye bubamo ikintu nakora cyece niyo mpamvu nkubwira ngo ikintu iwacu bantoje ko ngomba kubaho mbanye n'umuntu nkunda atari ukubana n'umuntu kuko hari ari situation itumye umuntu ubana nawe kuko ibyo ni ingaruka zizaza nyuma uvuga ngo washyigikira ko umwana ubyaye muri ubwo buryo nawe yazabana n'umuntu akunda yabana n'umuntu akunda kuko ntiyabana n'umuntu adakunda kuko habaye hari ikibazo cyabaye ntago bibaho byagushimisha ubuzima ubayemo bwo kurera umwana wenyine nawe aramutse abubayemo ngo nuko yanze kubana n'umuntu cyane rwose ntacyo byantwara ukumva ko nyine ubuzima tuvuge mu gihugu dufite abantu bose bameze gutyo urumva byaba bishimishije none se uragira ngo umuntu azajye kubana n'undi ejo bundi nzumve ngo baniganye mu nzu ejo bundi abantu bicanye hejuru y'ibyo ngibyo none se ubwo tukaba dushyigikira leta gute muri gahunda yo kurwanya abantu batera inda mbese abantu batera inda abana cyangwa se abantu bagejeje igihe ariko batabara mbese minisiteri y'umuryango ishyigikiye ko abantu babana ishyigikiye kurwanya amadivorce ishyigikiye ko umwana arerwa n'ababyeyi bombi inkunga waba uyiteye niyi njyewe ntago ntashyigikira ko umuntu ikintu nakubwiye ko nashobora gushyigikira umuntu ubana n'undi kuko ari situation yamusanze njyewe kandi kwishyiramo ko nyine ibyo bintu biramutse byemewe ibyo bintu uri gushyigikira biramutse byemewe yes ni waba ufashije abantu gute se ushobora kubana n'umuntu kuko ngo yaguteye inda ndi kukubaza wowe umuntu atagukunda mukabana wabana nawe wishimye ntago nabana nawe wowe nuko utaragera mu rugo rw'abantu babana kubera iyo situation ndakubwiza ukuri usanga umugabo yicaye ari umugore yicaye ari ntawe ushobora no kuvugisha undi mu cyumba batanararana njyewe nzi urugo rumeze gutyo mu cyumba batanararana abantu babana badakundana kigikiye yuko aba umwana abona uburere bw'ababyeyi bombi kandi nanjye nabishyigikire urumva ibyo nabishyigikira kandi byanaba batanari kumwe byanaba gute se byanaba batanari kumwe gute se umubyeyi umwana akajya abona inshingano za se n'inshingano za nyina kuko batari kumwe ntago inshingano rega birashoboka ko zishobora kuzuzwa ariko urukundo ntiruboneke none se umubyeyi utaboneka mu rugo ibyo ngibyo kandi babana mu nzu umubyeyi ntaboneke gute umwana urambwiye ngo ntago yabona inshingano za se urukundo rwa se yarubona uri kumva niba umubyeyi umwe avuze ati njyewe uyu mwana agomba kuza kunsura akamara iminsi ibiri umwana akaba kwa nyina akamara iminsi ibiri ibyo ni ibintu bibaho uri kumva kandi umwana akajya abona mapapa aranyishimiye mama aranyishimiye rimwe na rimwe bagahura bakanasohoka bakagenda bakaganiriza umwana wabo ntago ari ibintu bya dani duharanire uburenganzira bwo kuvuga ngo twarabyaranye uzuza inshingano zawe ariko kwihambiranaho no tureke ibintu byo kuvuga ngo ni ukwanga igisebo no. Igisebo nyine seba rimwe ubwa kabiri ntuzasebereka ushobora gusebo uyu munsi ejo ukahita wirwaneho umenye kwirwanaho umenye kurwana ku mwana wawe mugire ubuzima bwiza ariko kugira ngo uzabeho ubuzima bwawe bwose ubabaye njye numva no gushakana n'umuntu ari icyemezo umuntu yakagombye gufata yaragitekereje igihe kinini reka nsoreze kuri aka ngaka ibyo kuvuga ngo wasebye ushobora guseba akantu gatonya ariko ugakora ikintu cyiza kinini kikatagisiba cya gisebo cyose wagize ibintu bikagenda neza mwakoze kudukurikira mukomeze gukora like share wifuza ko tugutumira watwandikira kuri iyo nimero iri hasi wifuza ko ibikorwa byawe bimenyekana watwandikira kuri iyo nimero iri hasi ukibuka gukora subscribe please turakoze cyane.